Ikigali hari kubera inama yahuje ibihugu birimo ihuriro rigamije iterambere ry'ubuhinzi mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere ikaba yarateguwe n'umuryango w'abibumbye ishami ryita ku biribwa n'ubuhinzi FAO. Iyi nama ibaye ku nshuro ya mbere ku mugabane wa Afurika igamije gusangira ibyagezweho n'ibihugu byateye imbere bizwi ku izina rya G20 mu rurimi rw'Icyongereza mu rwego rwo kuzamura iterambere ry'ibihugu biri mu nzira y'amajyambere ariko kandi bikibanda ku buhinzi bukoresha ikoranabuhanga. Mukeshimana Gerardine, Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi, yatangaje ku Rwanda ruzungukira byinshi muri iri huriro, dore ko intego y'iryo huriro ari ukuzamura ubuhinzi bw'ibihugu bifite aho bigeze ndetse n'aho byerekeza. Ni inama yo kugira ngo abantu baganire uko barushaho kunoza imikoranire mu buhinzi n'uko ibiba byavuye mu bushakashatsi byagera ku bahinzi cyangwa se no ku bandi bantu babikeneye. Ibyo ngibyo rero ntabwo ari ikintu gikorwa n'umuntu umwe cyangwa se ikigo kimwe, nkuko mwabibonye harimo natwe hano mu Rwanda, harimo Abanyarwanda, harimo abavuye mu kigo cy'amakoperative Minaroc, nkuko dukora natwe turi timu kugira ngo tubashe kugeza ku bahinzi ibyo bakeneye. Noneho twabijyanye noneho kuri timu iri global, itimu nini ijya mpuzamahanga. Ni byiza rero yuko ibihugu byose bikora ku buryo bwumvikanyweho. Ataheri Mayiga uhagarariye ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa mu Rwanda yavuze ko impamvu u Rwanda rwatoranyijwe ari uko rufite imishinga myinshi y'ubuhinzi ndetse u Rwanda rukaba rufite byinshi rwagezeho, dore ko ari kimwe mu bihugu 8 ku isi cyinjiye muri iri huriro mu rwego rwo kugezwa mu buhinzi bukoresha ikoranabuhanga. Ibi bikazatuma ubuhinzi bw'ibihugu biri mu nzira y'amajyambere butera imbere. Bon, effectivement, on a commencé par 8 pays. Birumvikana twabanje kureba ibihugu bifite udushya twinshi. Twasanze rero u Rwanda ari kimwe mu bihugu muri ibyo bimaze kugera ku rwego rushimishije mu buhinzi. Iterambere ry'u Rwanda ririgaragaza kandi urwego rw'ubuhinzi rimaze kugera ku iterambere rishimishije. Ni ukuri u Rwanda ni igihugu cy'intangarugero mu kongera umusaruro uva ku buhinzi. U Rwanda rubaye igihugu cya gatatu cyakiriye inama, dore ko iya mbere yabereye muri Irigwe mu mwaka w'2012 ikaba yari yahuje ibihugu byateye imbere bibarizwa muri G20 mu rurimi rw'Icyongereza, ari nabwo hashyizweho ihuriro rigamije iterambere ry'ubuhinzi mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere. Kugeza ubu ibihugu byo ku mugabane wa Afurika bibarizwa muri iri huriro ni ibihugu 4 harimo u Rwanda, Burkina Faso, Ethiopia ndetse na Angola. Umuryango w'ibihugu byunze ubumwe bw'u Burayi ukaba warateye inkunga iri huriro ingana na miliyoni 16 z'amayero kugira ngo imishinga y'ubuhinzi itangire ishyirwe mu bikorwa.